Umugani wa Nyangoma ya Nyabami. Kera habayeho umugabo akitwa Nyangoma ya Nyabami, akagira umugore witwa Bibero Byera Impuga. Babaho, bukeye babyarana umwana w'umuhungu. Ku musozi Nyangoma ya Nyabami yari atuyeho hari harateye igisimba kirya abantu baho bose kirabamara. Hasigara abo mu rugo rwa Nyangoma ya Nyabami gusa. Bibera aho, nuko Bibero Byera Impuga asama inda. Nyangoma ya Nyabami n'umuhungu we bakahura inka. Bibero nawe agasigara mu rugo akukira inka. Amase akayarunda ku icukiro. Nuko igisimba kikaza kikayatwara yose kikayamara. Ntumenye ko hari ayo bigeze kuhata. Umunsi umwe Bibero agiye guta amase ku icukiro, ahahurira na cya gisimba. Kimubonye kiramutanguranwa, kiramubwira ngo uzaramuka umvuze ko ari njye watwaye aya mase, nzakurya nta kabuza. Umugore abanza gutinya ntiyabibwira umugabo. Bukeye sinzi uko umugabo yagiye ku icukiro asanga nta mase ahari, mbese ari ntawamenya ko urwo rugo rutahamo inka. Abaza umugore ati mbese ko mperuka ukukira inka, amase uyashyira he? Umugore abanza gushidikanya, ageze aho abwira umugabo amwongorera ati buretse nzakubwira. Buracya burira. Mu gitondo cy'agasusuruko umugore arasohoka yicara hanze ku kazuba, atangira kwibaza uburyo azabwira umugabo ko hari igisimba kiza kigatwara amase, kandi bari barateguye umushike, kandi igisimba cyari cyaramubwiye ngo kizamurya. Aratekereza cyane, yegera umugabo gahoro aramwongorera, aramubwira ati rimwe nasanze igisimba kiyarya, kibonye ko nakibonye kirambwira ngo nindamuka mbivuze kizandya, nzakirasa umwambi umwe gusa. Buracya mu gitondo umugabo akora ku muheto we n'imyambi yawo, ajya hafi y'icukiro aragitegereza, araheba cyangwa kuza. Uwo munsi ntabwo kigeze kihakandagira, si wamenya Imana yakivugiyemo. Amaze kugiheba ajya kwiragirira inka n'umuhungu we arazahura. Nuko ntamaze gutirimuka aho, cya gisimba kiraza kibwira umugore kiti urajya he, uranyihisha hehe, ko nabimenye ko wabwiye umugabo wawe ko ari njye watwaye amase yose yabaga hano? Kiramubwira kiti ndakwica nta kabuza, kandi ntufite n'uwo kugutabara. Igisimba gifata wa mugore kiramurya, kimuryana n'aba bana babiri. Cyari igisimba kinini cyane. Kimaze kumurya kijyana abana bo, nacyo cyurira ku buriri kiraryama iruhande, ngo umugabo agire ngo ni umugore we wabyaye. Burashyira buragoroba, umugabo n'umuhungu we bacyura inka. Bageze mu rugo umwana acanira inka, umugabo ahamagaza ibyansi byo gukamiramo. Igisimba kiramubwira ngo naze abijyane. Kirivugisha kiti mu ijwi rya wa mugore ngo erega naruhutse. Kirivugisha kiti erega naruhutse. Umugabo arishima, atuma umwana ibyansi, yinikiza inka arakama. Uko akama akajya abwira umwana ngo nashyire nyina amata anywe. Umwana akagenda agahereza igisimba agira ngo ni nyina. Igisimba kikayanywa kikayamara kikayaminura. Inka zimaze guhumuza, umugabo ajya kureba umugore, akubise igisimba amaso asubira inyuma. Inka zimaze guhumuza, umugabo ajya kureba umugore, abwira umwana ngo nashyire nyina amata. Umwana akagenda agahereza igisimba agira ngo ni nyina. Igisimba kikayanywa kikayamara kikayaminura. Inka zimaze guhumuza, umugabo ajya kureba umugore, akubise igisimba amaso asubira inyuma, abwira umuhungu we ati yobora inka ndaza ngukurikiye. Umwana ashorera inka baragenda. Hashize umwanya igisimba kirahamagara kigira ngo cyumve ko hari umuntu ugihari. gisanga ari nta muntu ukiharangwa. Nuko igisimba kibera aho na ba bana. Mu gitondo no ku mugoroba kikajya kibakarabya, kikaboza, kikabasiga. Ubwo cyamara kubakarabya no kubasiga, kikajya guhiga. Abo bana kandi uko bakuraga niko barushagaho kuba beza, maze igisimba kikabareba bakagitera ubwuzu, amacanjwe akacyuzura mu kanwa. Abana bamaze gukura bakajya bajya kuvoma, umunsi umwe bahura n'umukecuru arababwira ati: "Nimumene icyo kibindi maze muce n'icyo kigozi." Icyo kigozi uwo mukecuru yababwiraga ni ikiziriko igisimba cyari cyarabashyize ku maguru, maze kiwupfundika ku nzu ngo abana nibaramuka bagiye kizabimenye. Umukecuru arababwira ati: "Nimukizirike ku nsina mwigendere icyo kiziriko." Abana batura hasi ibibindi, barizitura imigozi bayizirika ku nsina. Umukecuru ababwira amazina ya se na nyina, abaha isogi n'amasaka ngo bagende banyanyagiza mu nzira. Abana baraboneza baragenda, banyura ku bahinzi barababwira ati: "Yemwe mwa bahinzi mwe mwogahinga kera keza Imana ubukombe, ntimwaturangira ku gishunga cya Ruganzu? Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero Byera Impuga, data wacu yari Rwishyura rwa Muhigi, marume yari Muzigwa n'Inkindi. Igisimba cyaraje kirya mama, data aziyobora ikijorojoro azicyura mu gishungura cya Ruganzu, tuvuye i Mukuya." Abahinzi barabayobora, abana bakomeza kugenda. Igisimba kimaze guheba, abana bari bagiye kuvoma, kirabakurikira. Abana bageze ku gishungura cya Ruganzu babona umugabo batazi ko ari se, baramubwira bati: "Wa mugabo we, ntiwaturangira ku gishungura cya Ruganzu?" Baravuga bati: "Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero Byera Impuga, data wacu yari Rwishyura rwa Muhigi, marume yari Muzigwa n'Inkindi. Igisimba cyaraje kirya mama, data aziyobora ikijorojoro azicyura mu gishungura cya Ruganzu, tuvuye i Mukuya." Se arabamenya, aborosa amasinde arabahisha. Mu kanya igisimba kiba kirahageze. Umugabo agitera icumu aracyica, agitsinda aho. Igihe igisimba kigisambagurika kiramubwira kiti: "Wa mugabo naraguhemukiye, ibintu byawe byose natwaye biri mu nda yanjye. Ca aka gatoki, ca aka n'aka, ukuremo ibyawe byose natwaye." Umugabo arabica abikuramo byose uko cyari cyarabiriye, ibyo cyamunyaze byose arabicyambura. Abana bakira igisimba batyo, babana na se na nyina bavanye muri cya gisimba, baratura, baratunga, baratunganirwa. Si njye wahera, hahera umugani wa Nyangoma ya Nyabami.